That Jehovah knows you could record things at this. Hello, Mumezumtus. Say Miriweneza, Mizeneza, Umaka, Morova Nagute. Sasa, a jewel in jail and even the Jemuka in Zuman Brisbane Cup, Grambos. Nine Morabona, in the end of we watch, watching Mushava, Chakuri. Best to our quo, Nine. Tuaritwaho tumine dukomeye nyine tukariseho byeri fanta n'ibindi bikonje ku munsi umwe rabatariko hazaje Kigali na icyo gihe nagurishira gahene kanjye na inore ngurisha n'ingurube nsarura n'udushyimbo nukoneje n'utunyanya ndagurisha ngira ku isoko havamo nk'ibi 15 cyangwa 20 nuko ndatega nzi Kigali yezi Kigali kakabari na kamwe ndakabona sinzi uko narebye aruko ko urabona hariya muri feruje hariya za feruje zo mu mujyi narebye aruko ndavuga biranshanga saki cyo kunywa ndakibura burundu ndaba ati no reka nigire muri super cafe binirebera wenda mbona ahantu hari free wifi hateye nyi muri super cafe ubundi ndirebere wenda umupira cyangwa nyine game burana nzi gukira game mu cyaro nyine no kumva wenda abantu bazi ko abantu mu cyaro araba taraba sirimu ariko nyine nayo mu musirimu nzi gukina game kuri telefone tabati kandi narayibonye mu filime bakina game kuri machine ndavuga ati rero reka ngiye nyine game kuri machine mbonye ari free wifi no si nyine mukaba tanga Your story or no? Igoshye nk'amashaza. Nako igoshye nk'umuceri. Murakoze cyane. Kora subscribe, share na comment. Tukomeze tubane mu magambo ubusutwa. Azambwa uvuga magambo ubusutwa. Murakoze cyane cyokoze. Cyokoze urakoze cyane. Wewe umaze gukora subscribe. Kubyanga. Subscribe, new yonder.